waje hano n'uwabanye natwe n'uwadushyigikiye n'uwadusengeye buri muntu wese ndashima Imana ko nagize igihe cyo kubana nawe cyangwa se cyo guteka kuri we yambereye umushumba yambereye umutware yambereye ibyo bicupa ari bitatu byose nabibayemo ndabibona ariko dufite umwanya mutoya ndahina nganisha wenda kubabwira uburwayi bwiwe bitangira yatangiye arwaye igifu avuga ngo ni igifu nk'uko Pasiteri yabivuze bakavuga ngo kubera kutarya aha ngaha bigera n'igihe nzajya mukurikira ibintu kugira ngo ajye abasha kujya afata nakabifata ubundi akabona agabiye terimusi nyine bigihuzuye gutyo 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 ariko bigeze mu kwezi kwa cumi na kabiri nk'uko nyine babivuze yakundaga abana be b'itorero cyane umwe mu bana be mu itorero aramubwira ati bayo ngwino utangire ku izeru usuzumishe ndebe ikintu urwaye tumenye uvurwe byose aragenda aramusuzuma muri sehashika noneho baza kuvumbura yuko afite ibiseri na gasitirite mu gifu noneho batangira bamuha imiti bamuhaye imiti baramubwira ngo nyuma y'iminsi itanu azagaruke bareba ariko nyuma y'iminsi itanu agarutse basanga cya gisebe kirimo kiravuga kurusha uko cyavaga noneho bamukorera nyine biyopsi bamucisha no muri sikaneri bamaze kugira niho bavumbuye yuko afite kansa baramubwira bati kwihutirwa ni ukubaga vuba tugiye ku muganga kugira ngo amuhe randevu yo kubagwa muganga aramubwira ngo mudamu ngo nka telefone yawe cyangwa y'umudamu wawe ngo nzakubwira igihe nzabahamagarira noneho ubwo Imana ikaba yakoresheje abana be mu itorero barakuvuga bati ntabwo akwiye kubagira ino reka tumwohereze turebe wenda n'ahandi handi wenda bashobora no kusanga izi ngizi atari zo niko twagenda ariko muri ubwo burwayi uko twagiye baramubaga birarangiza usinda itsindaho ariko ikintu nababwira ni ukuntu yari afite umutima w'itorero yabwiye abayobozi b'itorero bari basigaye ababwira ati nimubwire abandi bandi b'abashumba bakuru bakuru ariko muramenye ntimugire icyo mubwirira abantu mubarinde ntimugire icyo mubabwira mutabivuga nabi bagakuka umutima yewe n'inza zabibibwira nuko byagenze noneho turi mu mpuza muri icyo gihe cyose ubwo aho amaze kuzanzamuka atangiye gukira babwira yuko tugomba gukora shimiyo ya mbere tukayikorera mu buhinde kugira ngo barebe ingaruka nyine niba nta kibazo iyo miti bagiye kumva turayikora igenda neza ntiyagira na kimwe kimugaragaraho ariko noneho ikintu kintangaza ni uko icyo gihe mu kuzanzamuka cyangwa se muri ako gahe yari afite agikoresha telefone yandikaga buri munsi ubwo akiva ku isenta ari mu isenta avuye mu kinya ari mu kinya ngo Imana yaganiriye nawe amagambo avuga ngo yigisha itorero ryanjye guhinduka ryigishe guhinduka kugira ngo babe abigishwa ba kirisito irabimubwira irabimuka amagambo menshi agomba kugira yagombaga kwigisha ku ijuru kuvuga ku by'ijuru aravuga ngo mu gihe cya none abapasiteri ntibakigisha ngo bavuge iby'ijuru ntibakigisha abantu icyaha icyo ari cyo ntibakigisha abantu kuvuga ku muriro ngo bamenye yuko n'umuriro uhari ushobora kuzarya abanyabyaha arabimwigisha arabirangura yanyigisho ndende cyane noneho amaze kuzanzamuka atangira kujya abandikira akabandikira ikintu cyantangaje kiwe ni ukuntu no mu burwayi bwiwe Imana yamukoreshaga agakora agakora hanyuma tuza gutaha rero tugeze ino kutwumva dufite ibyiringiro y'uko azakira kuko yanageze nino rwose ubona ameze neza ariko nk'uko bari bamubwiye bamubwiye yuko azatangira gutakaza ibiro nuko atangira kubitakaza noneho shimiyo ya mbere arayikora iya kabiri arayikora kugera yari afite esheshatu kugera ku ya gatanu ageze ku ya gatanu atangira kumera nabi atangira kubura akazi atangira kugira ibintu zo gucira akagira intege nkeya ibiro bigatakara nta handi ababara ariko bimeze gutya iya gatanu arayirangiza yinjira mu ya gatandatu aho byageze ubona afite intege nke pe atangira no kunanirwa kuza ku itorero kuko muri izo za mbere zose yazaga ku itorero kose agahagararaho
bakankuraje abana agahimbaza kandi ko mu mutima we niko byari biri ntabwo ari ikindi yateraga yumvaga ejo bundi nyine azaza bigeze bwa gatandatu rero noneho atangira gucika intege neza hanyuma haziramo ikintu cyitwa isekuru atangira gusekura gusekura yaba ariya gasekura yaba atari yagasekura bigera rero ku ijoro ryatumye nyine tujya mu bitaro noneho twari twiriwe aho ngaho umugoroba tugiye kuryama agira ibintu byo kuka atangira kuka agasekura akabuka agasekura turinda tugeza mu gitondo yari yarabaye gasekurati tujya mu bitaro tugeze mu bitaro bahita bamugashimira cyane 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 abaganga badufashije ku bitaro ndabashimira cyane hanyuma tugeze ku bitaro baduha ibitaro nyine batangira kumuseka ariko bavura ya sekuru bavura igifu kugira ngo akomeza kubabara hanyuma no kumuzamura kuko impyiko ze zari zatangiye zari zifite ibipimo biri hejuru ubona bigenda neza rwose twumvaga dufite ibyiringiro ariko tukajya tubivugana n'abana tugenda tubicara n'abana abana bakambaza ibibazo urabona bimeze gute njyewe ntibyo umutima wanjye bifata impande zombi bifata uruhande rw'uko ashobora gutaha ugafata n'uruhande rw'uko ashobora kubaho noneho buri mutima iyo mitima yombi ikayitunganya kugira ngo hamwe nibigira n'ibipfa bizabihagaze ahandi nta kibazo mfite niba umukobwa we wa kabiri ambwira ati mama ntibishobora kubaho ati ntashobora gutaha kuko hari ibintu byinshi byinshi atarakora ariko nagira ngo mubwire yuko ibintu byinshi byinshi dusubije inyuma yarabikoze kandi yarabirangije amen abazibuka muri apostolike afite uburyo ki yagiye ashyiraho ibintu byose abitunganya mu rugo iwacu yageze ahantu avuga ashaka imana imuyoboye ashaka umuntu w'umupasitori aramubwira atuma ati ndumva mfite imbaraga nkeya kandi ndumva imana irimo imbwira gusengera abana banjye ati mbasize amavuta ati nagira ngo ubimfashemo ati ndumva umutima wanjye uri kuri wowe ati none unyemerere ati tuzafata umwanya ati kugira ngo dusengere abana banjye icyo yaradukoze yashyizeho igicaniro cyo mu rugo cy'umuryango gihoraho dufite itariki runaka tukajya dufashwa n'umupasiteri icyo nacyo yagishyizeho mbega ubirenze yari arimo ategura kugera yewe no ku nka ziwe inka ziwe na zo yaraziteguye yazishyize ahagomba aha yuko hari zimwe buri kintu cyose cyiwe yaragiteguye ku buryo atashye mu mahoro noneho ndangiza ku minsi yanjye umunsi wa nyuma wo ku cyumweru ntiyari akibasha kuvuga ku buryo harimo nk'abantu yashakaga kugira ibyabwiye harimo nk'aho yagiye agira nk'inzozi baba bagize imana baza ku bitaro akamuhamagara noneho akagira agatangira akababwira ibyo yababonye noneho rero hari umugabo ugeze kuba aho ngaho ugeze kugira emoshoni yari umushoferi wiwe yamubwirije ubutumwa bwiza yahoze ari umuyisilamu hanyuma arakizwa akishijwe n'ibyo tuzi azamuze niko yatwasukana impamvu rero nabyibutse ko umunota wa nyuma nawe yaramufashije kumurwaza yaradufashaga mu bintu byinshi cyane kumutera kumva ntiyashoboraga kugira yarafite intege nkeya ku buryo mu bintu zose twamwifashishaga nawe noneho hari umunsi umwe yamuhamagaye aravuga bagiye gutaha ko hari claire na muhamedi batahaga ku mugoroba bakajya mu rugo yarabwiye claire ati ugumane n'abana ntuzabasiga abana kuri ari muka azamuka kugumana n'abana noneho rero ahamagara uwo muhamedi aramubwira ati muhamedi arashe noneho aramubwira yari agishobora kuvuga interuro yose ngo ayirangize kuko yari afite intege nkeya adashobora kuvuga aramubwira ngo muhamedi undahita noneho aramubwira ngo ndashaka noneho bikamunanira kongera gushyiraho irindi jambo noneho muhamedi noneho tukamufasha aramubwira noneho se urashaka yuko ntamubwira urashaka hari ikibazo ufite ku modoka washaka kugira ngo ubwire muhamedi atiya washakaga se yuko azayigera amubwira ati ikintu rero cyababaje muhamedi ni uko yagiye kumubwira ariko muhamedi ndagira ngo mwirengize mubwire yuko muzehe yamukundaga muri ba bana biwe nawe arakunda kandi ndi ku muryango haleluya hanyuma ikindi nasorezaho ni uko ku munota wa nyuma akivugana kwa gatandatu bucya biba ku cyumweru hari ukuntu najyaga amuganiriza nkamubwira ngo
nagerageze ati twari barambiye ngo nazajya byasubira mu cyiko gatatu ubu nyine azasubiramo imbaraga na senge Pasiteri noneho nkajya muganiriza ayo magambo gerageza mubye wihangane niyo twaba tubiri kugira ngo tuzazaye duhangane ku wa gatandatu rero bucya nyine ari byitange ndamubaza urakize mu gitondo tuzutse hari ukuntu twajyaga turyama mu rugo noneho twasuka twese amubaza ese ntacyo wahishuri mu buzima bundi busanzwe nibwo twari tumeze ntacyo wahishuri ati ntayo yaba hari inzozi yarose akazimbwira cyangwa ngiye nkazimubwira tukazirebaho twarangiza tugasinga hanyuma rero icyo gihe mu gitondo ndabyuka ndamusanga ku muriri ndamwegera ndamubwira inze ntacyo wahishuri ati oya none se urumva ushaka ko tukukorera iki noneho ndamubwira noneho nimbwira iki kiri ku mutima wawe wumva urimo uhishurirwa gikomeye kiri ku mutima wawe wumva ushaka yuko twagukorera muzebareba mu maso ni nayo magambo ya nyuma twavuganye arambwira ngo ndashaka gutaha njyewe ku bwanjye numvise ko ari ugutaha kuva ku bitaro nyine mu butahe bundi noneho ndamubwira noneho ihangane rero muri siporo ugerageze kurye hanyuma turataha ariko nyuma niho nagize numvise kuko bibaye ku cyumweru nyine niho nagize numva yuko utaha yashakaga kuvuga ni ugutaha amen mu gutaha kwiwe rero ntabwo yarugishanyije mu gitondo cya kare kare cyo ku cyumweru twakanguwe n'uko arimo ahumeka nabi noneho abaye ibyeri baje bamushyiraho kumbonye ahita bamushyiramo na sonde kuko nguko no kurya byari bigoye noneho barangije bamuhindukiza urubavu yakundaga kuryama agaragara ko abona rero ibyo ari byo bimworohera ariko noneho ndababwira ngo bamuryamishe ku rubavu kugira ngo nituza kuza kuba turi twenyine tuze kumuryamisha kwa kundi agaragaye ko byari kudufasha twebwe noneho baramuhindukiza araryama arasinzira icyo gihe ku manywa yose umugoroba baragaruka nanone baje kumuhindukiza noneho barebye ni ibyo yari yariye kugira ngo bamwongere basanga ibiryo ntigeze abigijije noneho baramuhindukiza uruhande bamaze kumuhindukiza uruhande ako kanya guhumeka kwe gutangira noneho kuba atari ukwa vuba vuba gutya ahubwo kuzamuka ukamara nk'iminota kongera kukamanza mbona nyine bifata umwanya munini agahumeka kamara umwanya munini noneho iyo firime turabimubwiye tubimubwiye azana ibipimo nyine byabo byo gupima no kureba ukuntu bimeze noneho nko mu minota nkingana nari kumwe n'umuhungu wacu udafite niwe twari turi kumwe muri icyo cyumba noneho uburyo yapfuye neza mu kantu kose turimo twireba nari narabwiye imana ngo izamfashe ntibazamuhamagare ngo bambwire ngo birarangiye nari nagombaga kuba ndaho ngaho imana niyo yarabimburiye noneho rero aragira imfirimiye nyine araza tugiye kubona tubona turahagaze noneho uhagaze sinibuka ko ndi mukuru wo kumbaza ahubwo David ndamubwira David nkabona umwuka utahagaze noneho David arambwira kubera ko agatsi ka hano kari kagitera arambwira atoya ati ngo urebaze ko agatsi gatera noneho abaye primeri bahita baza bamushyizeho bya byuma byabo nyine nabo babaye nkaho batangaye ati birarangiye muze yari yitiriye kera byagiye ndashima imana rero ko atagaragaye ndashima imana kubw'abana banjye abana bacu kuko babaye intwari mbona David angana kuriya akaba yaramfashaga kumuterura kumuhindurira buri kimwe cyose ndashima imana kubw'umwana wacu umuhungu wacu kuseni ndamwita umuhungu wacu kuko ni umwana wacu byagezeho koko ambwira atari ko rimwe ijoro umugoroba umwe yababaye arimo ambwira ati papa nyine atitekereza ko papa arimo anyirukana akambwira ngo arashaka semi gusa ndamubwira ashaka semi agashaka gihe koko biramubabaza nyine ariko aba bana bashaka kubabwira yuko papa wanyine yari afite umuryango munini mpumuriza n'itorero muze yari afite umutima mugari nanjye sinabibabwiyeho cyane kuko nanjye hari ahantu nigeze kugira nk'umugore nyine ushaka numva ashaka kumugumana agenyine ariko umutima wa muze wari mugari cyane ku buryo buri wese yamenye yari afite n'ikibazo haleluya ikintu rero ndangiza mvuga ndasaba itorero nciye bugufi abana biwe serivisi nk'uko yabavugaga serivisi nk'uko yabirataga kandi byari byo ndabasaba ngo muze ntabwo yapfuye muze yarasinziye ikizamunezereza nubwo azakomeza akabita abakobwa n'abahungu biwe dufata cyangwa dukora abafilipi 4:9 icyo twumvanye muze icyo twamubonanye aba ari cyo dukora amen
ubuyobozi bugiye guhinduka kuko adahari ariko twakurikiye Kristo Yesu ntabwo twakurikiye Muzehe nk'uko Pastor Stanley yabivuze ejo abantu batavuga bati ba bantu kurya ntibari bakijijwe bari abayoboke ba Kamanzi ntabwo turi abayoboke ba Kamanzi turi abakristo bafashe kuri Kristo abayobozi bahinduka baba beza baba babi bafashe kuri Kristo muze dushyigikire abayobozi bacu